imana ibaho mugisha nimwicare ubwoba dufite buraruta ibibazo dufite kubera ko nta mwuka wera uturimo yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo umwuka wera nabazaho ngo azabagira kuba abagabo impamvu abantu batari abagabo bafite ubwoba mwuka wera ntabarimo iyo mwuka wera akwicayemo aza kumara ubwoba imbere y'ibiteye ubwoba aza kurindura ibiri ibitinyitse ukumva urabitinyutse ukabihagarara imbere udafite ubwoba umuntu ashobora kugira imbaraga z'imana zikamuzaho afite impano y'ubuhanuzi agahanura hanyuma ubuhanuzi bukaguma akaguma agahanura ariko muri we wamwitegereza ikiza kigaragaza umwuka wera mu muntu ntabwo ari uguhanura ahubwo ni imirimo akora imirimo dukora ni igaragaza umwuka utubamo kuzura umwuka being filled with the Holy Spirit si ukuvuga kundi minisha it's not just speaking in tongues ni ugucira isi cyane ukayicira ukikokomora ukayicira it is spitting the world hanyuma ugatamira ijuru and swallowing the heaven that is being filled with the Holy Spirit thank you Lord ukoze mwami abagabo n'abagore turagushimira men and women we thank you duhaye agaciro imirimo wakoze yose we value what you have done your work that you have done ntidufite amagambo twakoresha tuyivuga we do not have enough words to describe it ariko mana byibuze wumve imvugo zo mu mutima but listen to the voices from our hearts turazirikana imisozi wadutereje yose we appreciate all the mountains that you got us through turagushimiye ku migezi watwambukije for all the rivers that we crossed turagushimiye ku bintu byinshi cyane wakoze we thank you for every single thing that you did cyubahiro ni icyawe all the glory is yours ni izina rya Yesu in the name of Jesus Christ abera baraha twese tugukomeye amashyi all the saints give you a mighty hand clap igihe umutima utakibasha kwiyumvira Ibyo kugirirwa neza Onkolo Ndagushima Kubitange bwawe Chona kwitura Keretse kugushima Yesu ndagushima Yesu ndagushima Kugitange bwawe Chona kwitura we Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Mfite umwanya utari munini hano imbere. We have a short time here. Munyemerere tugira amatangazo runaka mbibutsa ya Pentecoste. Let me remind you a few announcements from Pentecost. Mumaze imyaka myinshi cyane mukora Pentecoste mu miryango yanyu. You have been celebrating the Pentecost for years in your families. Ko Pentecoste ntabwo ari ceremony. Because it's not just a ceremony. Pentecoste ni ubuzima. Pentecost is life. Mu minota mike rero tujyane. In a few minutes let's be together. Dufite topic ivuga ngo seek the fellowship with the Holy Spirit before seeking the partnership with him. Gushaka ubusabane n'umwuka wera kurusha gushaka ubufatanya bikorwa nawe. Abashitsi badusuye tubahaye ikaze ry'umwihariko. For all the visitors we welcome you. Mwese Imana ibagirire neza. May God bless you. Turashima kubwa coordinator Nicola na madame. We thank God for our coordinator and his spouse. May God bless you. Kandi kugirire neza. And do good to you.
Hari ibinyoma tujya twibesha mu mitima yacu. There are lies that we tell ourselves. Icya mbere tujya twibesha ko Mwuka Wera ashobora kutwumvira. Twe twosenga mu buryo bwose dusenze, Mwuka Wera akatwumvira akatubwira ibyo agomba kutubwira. We deceive ourselves that the Holy Spirit is going to obey us, that we're going to pray however we want, and the Holy Spirit is going to do what we ask Him to do. Bibiliya iravuga mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 15 umurongo wa 16 ngo simwe mwantoranije ahubwo ni je wabatoranije. In John, the Bible says, "You did not choose me, but I chose you." Ntabwo dushinzwe kuvugana na Mwuka Wera ngo atugandukire. Amere nkahatwumvi ni twebwe dushinzwe kumvira ico Mwuka Wera ategetse. The Holy Spirit should not submit to us. We are to submit and hear and obey the commands of the Holy Spirit. Kandi urwego umuntu yumviraho Mwuka Wera nirwo rwego rw'ubukristo bwe. And the level on which you obey the Holy Spirit, it determines your Christianity. Sidimo ndavuga kumva Mwuka Wera, hari kumwumva no kumwumvira. It's not just hearing or listening to him, it is obeying him. Urwego wumviraho Mwuka nirwo rwego rw'ubukristo bwa. Your level of obedience to the Holy Spirit determines your level of Christianity. Icyakabiri tujya twibesha. The second lie we tell ourselves. Tujya twibesha ngo kuvuga umwuka haraho bihurira no kuzura. Sometimes we think that speaking of the Holy Spirit is related to being filled with the Holy Spirit. Hari umusaza wabivuze reka mbyifashishe uru rugero. There's a man who said it. Let me use this example. Kuvuga amazi ntibyo bimara inyota, ariko kunywa amazi ntibyo bizabimara inyota. Speaking of water does not quench your thirst, but drinking it quenches your thirst. Ntabwo ushobora kuvuga ya mazi ngubwo uri muri yavuga uyareba ngo bikumara inyota. Birasaba gufata ya mazi ukayanywa. Just because you're talking about this water will not do anything to your thirst, but drinking it is going to quench your thirst. Ntabwo kumenya ibyanditswe byinshi hejuru ya Mwuka Wera no kuvuga Mwuka Wera bihagije kugira ngo wuzure Mwuka. Birasaba ngo wipositione, wifasone, sefasone, kwikora, ukikorera finissage mu mutima wawe kugeza ubwo iyo finissage wikoreye attracting the power of the Holy Spirit in you. Umwuka Wera ukawuhamagara ukawuhendahenda ugakora umubiri wawe ku buryo wirehereza Mwuka Wera kaza kakuba. It's not about the number of scriptures that you know about the Holy Spirit. It is how you position yourself, how you place yourself and allow the Holy Spirit to do his finished work in you. Vuga ngo amen. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Kuzura Mwuka Wera nubwo nabyo bitari rusange kandi bihenze, kugumana nawe birahenze kandi birasaba ubutwari bwinshi bufitwe n'abantu bake. Even though being filled with the Holy Spirit is not common, but it is expensive. It comes at a cost. Ubwabyo kuzura umwuka birahenze. Being filled with the Holy Spirit comes at a cost. Kabiri. Number 2. Kuzura umwuka ukagumana na Mwuka Wera akakuzura nyuma yo kukuzura mukagumana birasaba ikiguzi kirushijeho. Now second, staying with the Holy Spirit, maintaining or sustaining the Holy Spirit in you. Noneho kugumana na Mwuka wamaze kumwuzura hanyuma akagira uburenganzira bukuyobora bisho birasaba ikiguzi kidasanzwe, kubera ko bisaba gupfa wowe, bisaba ko wowe watabaho hakabaho undi muntu umeze nkawe ariko muri wowe hatari mu wowe hakaba mu ndi muntu utari wewe. Kugira ngo wumvire Mwuka Wera bisaba gupfa wowe, wowe agapfa hakabaho Mwuka Wera muri wewe. Nico gituma Paulo yavuze ngo sinjuriho ngo nyamara sinjuriho ngo ahubwo ni Kristo uriho muri njyewe. Ntabwo kugumana Mwuka Wera bihagije, birasaba kumugumana ariko ukagira obeisance yo kubaha ngo mvuye he ngiye he arashaka ngo nje. Ntabwo uzujaho ushaka, ujaho Mwuka Wera ashaka kuje. Keeping the Holy Spirit is not enough. You have to allow him, you have to obey him to a point where he changes you. You have to die to your flesh and that requires you to die. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ikindi kinyuma cyakane tugira ndimo ndihuta nta mwanya wa comments mfite. The fourth lie that we tell to ourselves. Tuza twibesha ngo kuzura umwuka ni ukuvuga kundi. We lie to ourselves that speaking in tongues is a sign that you are filled with the Holy Spirit. Kuzura umwuka si ukuvuga kundi.
Being filled with the Holy Spirit is not speaking in tongues. It is not preaching to people and they repent. Being filled with the Holy Spirit is not prophesying accurately. Prophesying is one thing, but being filled with the Holy Spirit is another thing. Umuntu ashobora kugira imbaraga z'Imana zikamuzaho afite impano y'ubuhanuzi agahanura hanyuma ubuhanuzi bukagumaka gahanura ariko muri we wamwitegereza ikiza kigaragaza umwuka wera mu muntu ntabwo ari uguhanura ahubwo ni imirimo akora imirimo dukora nigaragaza umwuka utubamo. Being prophesying and things happen is not a sign that you have the Holy Spirit. You might have the power of God, but your works show that you have the Holy Spirit or not. Kuba umuntu avuga jeti ya ilanu zavo ngo arimo aravuga mu ndimi ni byiza pe kandi ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu yuzuye umwuka wera. Usomye hariya nasomye mu gitondo muri runuru ya Tumosuya igice cya kabiri cye byakozwe n'intumwa haragaragara ngo abantu bavuga ku ndimi ngo nkuko umwuka yabahaye kuzivuga ni byiza ni ikimenyetso ariko nyuma y'indi mihabiki mbere y'indi mihabiki mu ndi mihabiki izo ndimi zivuye he zisobanuye iki kuko hari indi mizimwe ziza zinavugwa ukibaza nimba ari zivuye ku Mana. Speaking in tongues is not a sign that you have been is a sign is one of the signs that you have been filled with the Holy Spirit, because when the disciples received the Holy Spirit he gave them utterance, he gave them the power to speak in tongues. But what happens before and what happens after? Sometimes you hear people speak in tongues and you wonder where is that coming from. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuzura umwuka sindimi ahubwo kuzura umwuka ni ugupfa kujushaka ukareka hakabaho ubushake bw'Imana. Being filled with the Holy Spirit is dying to your own desires and allowing the will of God to take place. Kuzura umwuka ni ukuba mwisi ariko amaso yawe ari mu ijuru ha ureba mu ijuru. It is being in the world but your eyes focus, your gaze upon heaven. Jemisemo Yesu murutishisi yose andutira amafaranga cyangwa izahabu. Jenkundu wabambwe murutisha namatungo we anutira namasambu namazumeza. Uwanimika nk'umwami w'ishanga rinini rite nimbata icya cyose sinabikunda ahubwo niragije Yesu mukunzi wanjye sinshita kubiri mu isi Yesu aranyuze aryohera cyane ntabuka iburyoha nkawe ni mwiza n'uw'igikundiro cishi cyane ahumura neza kurushura byo rwose na buri kise mufite kwandagirije. Yesu atarakuryohera ni ikimenyetso ko umwuka wera atakubaho. Umwuka we w'umwuka wera yacumbitsemo ngo ce akamugeramo Yesu aza muryohe baza bamuvuga akumva avuga ijinduru akumva yoca hejuru y'abantu akumva arasaza. Mwuka wera iyo umuntu amurimo kuzura umwuka wera ni ukuvana amaso mu isi ukerekera mu ijuru ukaba mu isi ariko umutima wawe n'ibitekerezo byawe biri mu ijuru ubyerekeye mu ijuru. Nicyo gituma umwanditsi yavuze ngo muvane imitima kuri hano mu isi ahubwo ngo mushyire imitima kuri iriya mu ijuru. That is why when they speak of Jesus, it is sweet for you because you're filled with the Holy Spirit. When you're filled with the Holy Spirit, your focus is no longer on worldly things, but on heaven. Je perds de nom. La It is killing your flesh that the nature of God would reside in you. Being filled with the Holy Spirit. It's not just these tongues that we utter. Kuzura umwuka no kwica kamere ukayisogota ku manywa ukayisogota nijoro ukagitera icuma igapfa hanyuma
hakabamo kamere y'Imana muri wowe. It is to pierce, to kill on a daily basis your flesh and your desires that the nature of God would come and be in you. Nimuvuge ngo amen. Atukuze. Kuzura umwuka no kwimura ibindi nabandi ku ntebe yo muri wowe Imana akabari yicaraho. It is shifting everything and everyone from the throne of your heart and letting God reign. Mu muntu haba intebe imwe. In your heart, in a person, there's one throne. When it's not God, it is an idol. There's a man they asked, what do you love in your life? And he said, number one, the first thing, I'm going to tell you my favorite three things. Number one, I love money. And number two, I also love money. And my favorite third thing in the world is money. Harumuntu wigeze kuvuga ngo aya mafaranga ngo yabashoboraga guhagarara ngo azoyahobere. There's a person who said, if only money could stand that I could, so that I can hug it. Tuburyo amafaranga nyanga ubanza ataza urukundo nyakunda tubye uzi ko umuntu ukunda ikintu ndiki gukunde ataya amafaranga kucya nyanga njewe twapfuyike. This person said that this money is not reciprocating the affection, the love that I'm showing it. Ndimo ndavuga aya magambo ntagamije kubasetsa kandi ndasingiza amafaranga nuko nimba mu mutima wawe amafaranga ari yagira intebe nini ari yafite umwanya munini ayo mafaranga niyo mana yawe nimba umugabo wawe ari we wicayemo cyane niwe mana yawe nimba ari umwana wawe iyo niyo mana yawe nimba ari wowe ku giti cyawe ni wowe mana yawe bwite intebe y'umuntu nimwe mu mutima we iyo ntebe yicaye mu Imana nibwo umuntu aba yuzuye mwuka wera ntabwo mwuka wera ari ugukora ibitangaza n'ibimenyetso wokoreshwa ibitangaza n'ibimenyetso mu mutima wawe harimo ikindi kintu kuzura umwuka ni ukuvanamo ibindi n'abandi ugashiramo Imana bwayo. When money or children or your spouse is sitting in your heart, then God cannot lead you. But when you have given the seat to God in your heart, then you are led by the Holy Spirit. You have to shift everything that it will make way for God to sit in your heart. Kuzura umwuka. Being filled with the Holy Spirit, it is spitting the world, and swallowing the heavens. Being filled with the Holy Spirit, clap for the Lord. Listen to this. Being filled with the Holy Spirit, it's not just speaking in tongues. It is spitting the world and swallowing the heaven. That is being filled with the Holy Spirit. Ibintu muzamwumva ngo abantu ngo bari mu masengesho bakama bagenda ngo urumwe ngo tuve mu masengesho ngo twareze ngo tumaze iminsi ngo irinuwe ngo iriyepfo ngo kandi ngo uko turabona ngo hari ibintu twatubona ngo aha hantu ngo wamukecuru kandi uko ngo umukecuru uraha ngo nabe nkanyeganyega ngo twari ikibwana dufata hano banza ufata ikibwana kikurimo kuzura umwuka ni ugucira isi. You might say you have been in prayers. That doesn't mean anything if you have not spit out to the world and accepted heaven. Amen. Praise be to God. Some people are living in the world, but in them they have heaven. Nico gituma ibo ntibazabanezezwa n'ibihabibera ina n'ibibera ina ntivyo bababaza ahubwo baneshejwe n'ibiri mu ijuru nico gituma muri rimvye yaririmbye nimwe nk'abahezi Imana ishobora tuzamuye ibiganza buke zamura amaboko duhe Imana icubahiro nawe wasigaye vugiriza Imana karuzi Barashwa sifiwe umuririmbyi tumaze kuririmba yavuze ngo sinkita kubiri mwisi Yesu aranyuza sinchita kubiri na hamwisi
natamiye ibindi byaryoheye kuruta uko isi ryoshye. I do not care about the worldly things I have enjoyed. I enjoy the sweet things of heaven. Oh, kora. Ntabwo muri mukubona ko turi mu kuvuga amagambo akamutse. Don't you notice that we are speaking of great words? Dry words. Ntabwo muri mukubona ko abantu dusirimba igisirimba gikamutse. We are dancing for the Lord, but it is dry. Ntabwo muri mukubona ko tubanye n'abagore bacu ubuzima bukamutse butarimo amavuta. In our marital lives, it is dry. Ntimubona ko abagore bacu babanye natwe ubuzima bukamutse butarimo amavuta. Our spouses are living with us, but it is dry. There's no more oil. Umugore agatuka umugabo akagenda amusebya ngo ntaza senga ngo ntakijijwe ariko wamureba mu rugo akabura imbuto haba nimwe gutya akabura ikintu gutya haba nakimwe kigaragaza ko we ari umukristo umugabo ari we mutaga. A woman would go around speaking of their husband that they're not saved, and you, when you look at them, you can't even find one fruit. Muziko dufite amatorero abantu bagataha batanezerewe indirimbo ikaririmbwa umuntu akumaho yicaye akabaho akuma pipipipi pastor akaza hano agakorora akimokoza agatogota gusa wasureba ikintu hayavuga pi karavuga amagambo le parole qui s'envole ukibaza ikintu amavuta gisize ukaza wumva kirakamuse ni ikintu cigikase ntabwa kindi ntabwa ari kindi nukura mwuka wera bavandimwe bavandimwe dukeneye mwuka wera. The reason why people go to church and they're not blessed, pastors are speaking mere words that fade away and they are dry, you cannot see anointing in them, it's because we don't have the Holy Spirit, but we need the Holy Spirit. Kimuri mukubona ko dufite ubwoba buruta ibibazo dufite. We have fear that is greater than the problems that we have. Ye ndabarahi dufite ubwoba buruta ibibazo dufite. We have fear that is not, that does not correlate with the problems that we have. Dufite ibibazo biruta ibyo dufite none ntabwo batwari dufite bungana nubwo dufite. When we had problems or challenges bigger, we didn't have this type of fear. Abantu hano bataragira ico babona ntabwo babafite ubwoba bwinshi abantu bafite hano bufitwe n'abantu bafite ico bafite bari mu kwicara kama vuga ngo ibyo mfite ngo byoshire ngo ubunona ha byoshire. Iyo mwuka wera kwicayemo aza kumara ubwoba imbere y'ibiteye ubwoba aza guhindura ibiri ibitinyise ukumvura bitinyutse ukabihagarara imbere udafite ubwoba. The amount of fear that we have is not equal to the problems that we have because we do not have the Holy Spirit. Jesus told them, when the Holy Spirit comes, you will become bold, you will become men. And the reason we are not that is because we do not have the Holy Spirit. Muvuge ngo hallelujah. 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 Ini anniversary ya mbere mu myaka 3 tubanye na Reverend Espoir. This is the first anniversary after 3 years with our Reverend. Imani himbazwe mushu. Praise be to God for you, Reverend. Anniversary zose dagaza ziba ari kunkumva since commence. Anniversaries would happen but something would be missing. Uko hari abandi cimana yakoze kitigeze kibamara ubwoba. Some people have seen the works of God but they're still afraid. Harabandi kikintu Imana yakoze kitigeze cyongerera icizere mu buzima bwabo ngo bumve bazamuye icizere bagirira Imana. Some people saw what God did for him and they did not raise their faith. Izo ni impamvu zo kutagira mwuka wera. That is because you don't have the Holy Spirit. Abantu bafite ubwoba buruta ibibazo bihari, abantu bafite ubwoba buruta ibibazo bafite, abantu bafite ubwoba bw'intambara zitabayeho zitariho zitazabaho, abantu bafite ubwoba, abantu bafite ikibazo siki, ikibazo si intambara, ikibazo si ibikomeye bihari biruta ibyabayeho. Ikibazo nuko mwuka wera atari muri twe. It's not about the problems or the challenges that you're facing. The problem is that we do not have the Holy Spirit in us. Mani habwe cyubahiro. Praise God. Hari ibintu bitatu bijya bihamagara mwuka wera akaba muri wowe. There are 3 things that call upon the presence of the Holy Spirit. Hari ibintu bitatu umuntu ajya akora agahamagara mwuka wera akamuzaho bakabana guhamagara mwuka wera.
sinibagiwe topic yacu sabana na mwuka wera mbere yuko umusaba ubufatanye. I am not forgetting our theme that is telling us to seek the fellowship with the Holy Spirit before you ask for partnership. Ariko mbere yuko dusabana na mwuka wera tugomba kubanza kuba twamuhamagaye twifashe kuburyaza iyo yaje mukabona gusabana wa mubonye nawe yakubona. But before fellowshipping with the Holy Spirit you need to position yourself in a way that will welcome him, that will call upon him. Number 1, brokenness. Kumenekera imana nta kintu muri isi nabonye kuva mbayo nta kintu ndabona nta kintu ndabona kiruta agaciro mu maso y'imana kugira umutima umenetse. There's nothing that I've seen that touches the heart of God like having a broken heart. Kera kubera ahantu twakuriye muri za sepaka ari wa DPR bagaza bibanda cyane kuri sanctification. Where we grew up, they used to preach us the gospel of sanctification most of the times. Ukamutekereza ko ugenda ingendo imeze gutya? You had to carry yourself in a certain way. Washa gusuhuza nk'abakobwa cyangwa abagore ukamugira gutya? Before greeting women, you had to do it at a distance. Washa kwambara abagore mukambara ibigeririya kubirenge ntimudefrize n'imisatsi mukambara bitambara. And women would wear long things and cover your heads. Ariko umuntu akazagenda ahengamye gutya n'umutima uhengana. But you would go around with your heart not in the right position. Ningeso zihengana. Your habits were bending. Hanyuma umuntu akambara akikwiza umutima utikwije. And you would wear decently but your heart was not decent. Agatekereza ngo ahisha umusatsi ariko awuhishemo ibindi bintu. You would think that you're covering your hair but you're hiding more things. Bakagira ngo bokiranuka kubgwabo inyifato zabo zo kwimpressiona imana bidasanzwe. Ikintu gikomeye imana itindaho ni umutima uyibwira ngo mana ndi hano ndi munyantege nke ntacu shoboye ntawe ndiwe ntacu ndico nta nakimwe ntacu shoboye. I'm nothing. What God cares about is when you come and you say I am weak, I cannot do anything, I am nothing. Dawudi amara kwica umugabo Uriya amaze kumwica. When David had killed the husband of Bathsheba, Uriah, amuziza kuko yateyinde umugore we ashaka ko bimwitirwa birananirana amaze kumwica umuhanuzi araza aramubwira ati umva uko byagenze umva uko byagenze arahindukira abwira Imana ngo mana ibi byabereyeho kugira ngo ugaragare ko ari wowe ukiranuka je garagare ko ndi umunyabya ngo icyakabiri ngo mu byaha nimwe mama yambyari Imana iravuga ngo nukuri mbonye umuntu umeze nkuko umutima waje ushaka. After he had sinned he went and said this is to show that I am sinful and you are righteous and second my mom bore me in sin and God said I forgive you. Brokenness kumenekera Imana nibyo biza bihamagara mwuka wera kakuzo. Brokenness calls upon the presence of the Holy Spirit in your life. Icyakabirikiza gihamagara mwuka wera. The second thing that calls the Holy Spirit. The Holy Spirit is atmosphere dependent. Mwuka wera agendera ku kirere gihari. Atmosphere dependent. Igihe agengwa n'iki agendera ku kirere. Ufasoni kirere cahantu uri abanyantege nk'ikintu kiza kibagaragaza. Nuko ikirere cahantu bari arico kibakiza kibagenera mudu. Twebwe abasenga abanyamwuka. Abantu bazi kwifashisha amabanga y'umwuka. Ahugeze uzuhagera ugahita ufata ikirere ukavuga ngo ahantu ndahabohoje mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zifata iki kirere ndagifashe ukagifata ukagikontrola ukavuga ngo ma ahantu hakunezeze ibikorerwa ha ibivugirwa ha abantu bicaye ha ibiganiro biri buganirirwa ha ibiryo biri buribwa ha mu izina rya Yesu ndabikontrola ndabyegurira Imana ndabidedicatinga kumana akakaye niko bigenda tuzadufasoni kirere kigaku. Weak people are shown by when they are reaching a place they are influenced by the atmosphere, but spiritual people who have understood the secrets of the spirit when they reach in a place they take over, they start dedicating the whole atmosphere to God. Nigeze kugira amasiko y'ibintu abantu baza basengera bicaye mu rusengero bacicara gutya. I once had curiosity to see what people pray when the first time they sit in church. 70% na abantu bazabikorera umuhango gusa. Are people who just do it as a ritual.
bazahumiriza ngo mana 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 mana. They just close their eyes and say God, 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 God. And that's it. Yarangiza agatangira kuraranganya amaso abagore bambaye za superi zirutiyo yambaye. And then he starts looking around. The dresses, the hairstyles. Abantu bafite inzara zabasaziyeho. People have old nails. Tangira kareba. He starts looking at them. Umugabo agatangira kureba abagabo bagenzi be bavyibusha ati buriye afite kirakatu. And you see your fellow men and see those who gained weight and say maybe they have worked these days. Uriya mugabo ba kandi twariganye. Nukuvuga ngo yaransize ndasigaye. And you look at them, I'm left behind. They look wealthy. Some people Hallelujah! They raise their hands looking at the side. No. Na abantu bake bazabicara bakavuga ngo mana vana ibitekerezo byanje iyo narindi ngeze mu zwitirwa izina ryawe nje kugotomera nje kuri robine nje mu ihema ry'ibonaniro nje ku musozi Moriya nje gutamba igitambo nje kubonana nawe. I'm ready, my heart is open, my heart is ready to be transformed. I'm ready to hear your voice, Lord. I'm ready to hear what you want to speak to me. I'm ready to change what you want me to change. It's only a few people that say, remove my mind from the outside things. Make me focus on this. I am here. My heart is open and ready to listen from you. Why? They don't know this secret of atmosphere dependent. Ntago bazi rino banga ry'ikirere. Kintu cya gatatu kiza kituma mwuka wera kuzaho mukagumana. Number 3, the third thing that brings the Holy Spirit to you. Obedience to his voice and instructions. Kumvira ijwi rye n'amabwiriza atanga. Birasaba ngo nimba ushaka ko mwuka wera zakuza. Birasaba ngo uze wita ku ijwi rye ica kubwiye ukiteho kandi wumvira amabwiriza instructions aguhaye uzumvire uzumva. For you to be in good standing with him, you have to hear his voice and not just that, and obey the instructions that he gives to you. Umunsi Imana impa isezerano ryo kuvuga ngo umwuka wanje azakugumaho. When God gave me the promise that my Holy Spirit is going to stay with you. Mu munsi umwuka ambwira ngo nicaze abavyeyi mbasaba imbabazi. Iciza nuko mama ari hano. Is the day I sat, the Spirit told me to sit with my parents and ask for forgiveness. I sat them down, I was in P4. It's Papa, icyo nakubabaje cyose ukimbabarire. Mama, icyo nakubabaje cyose ukimbabarire. I told them it's good that others are not here. I'm telling you, please forgive me if I've ever sinned against you. And I say the same thing to my father. Papa arabanza araceceka. My father was first silent. Mama niwe wambaje ngo ngo nitukubabarira ntuzosubira. She said, if you forgive, you won't you do it again? Yewe. Ibyo gusubiraga no gusubira. Wahashuka gaciro. First, accept that, acknowledge that I have asked for forgiveness. Papa arabanza araceceka ngo agere aho ndakubabariye. He first said, "Muze, mbabarira neza, ndakwinginze." He was first. And then he said, "I forgive you," but it was not from the heart. I said, "Please forgive me." Arambabarira. And he forgave me. Umunezero nasohokanyaho. Ni umunezero nk'umuntu waguze indege. Ndagenda ngo shike mu cumba muri campus yanje nafite ka campus. Ndavuga ntari ko mana uhimbazwe mana uhimbazwe mana ya Ibrahim uhabwe icubahiro kandi ushigwe hejuru. Mwuka wera araza arambwira ngo kuva uyu munsi umwuka waje ntuzokuva kuko wumvise kandi wumviye icyo navuganye nawe. Ntaki ibanga si irindi kugira ngo mwuka wera kuzeho nukumva no kumvira icyo. I went out with extreme joy, and when I went to pray, the Holy Spirit said, because you have obeyed, my spirit will always be on you. You have to obey for the Holy Spirit to stay with you. Nta na rimwe instruction y'umwuka wera iba yoroshe
nubwo mwuka wera azavuga mu ijwi ryoroheje. It is never, the instructions of the Holy Spirit are never easy. They're never simple, even though the Holy Spirit's. Mwuka wera azavuga mu ijwi ryoroheje, ariko ntazavuga ibyoroshye kuko azavuga ibitandukanye n'ibyo kamere zacu zivuga. It speaks to you in a very simple voice, and he tells you things that are difficult because it is against your human nature. Nyuma yo kwakira mwuka wera no kuinfluencinga mwuka wera ibyo nibyo bintu bitatu biza bituma mwuka wera za icambere brokenness icyakabiri niki atmosphere dependent cyagatatu obedience to his voice and instruction ibi nibyo bintu bitatu biza n'umwuka wera kumenekera imana kugendera ku kirere gihari no kumvira ijwi n'amabwiriza y'umwuka wera nyuma yo kumwumvira rero ukamwattractinga hari uburyo bugufasha kubana nawe tubana na mwuka wera iyo twemeye mwuka wera gakora ibintu bine nibyo ushaka gusoreza now our fellowship with the Holy Spirit after attracting him and accepting him is dependent on four things kandi ibyo bintu bine mwuka wera akora muri twebwe nizo shingano ubundi zihariye mwuka wera azakora muri and those four things are the responsibilities of the Holy Spirit in us icambere mwuka wera atanga icerekezo ara tudirecting the first thing the Holy Spirit gives us direction uvuga ngo amen amen ikibanza cy'urusengero uru twari twarakiguze ruguririya urenze hano kwa naize the plot of the church we had bought it another place not here sengara no papa umwe bita apotre manoa haraba muzi hano I prayed with that a father called apotre manoa arambwira ngo ikibanza cyanyu ntabwo ari kiriya muzubaka ngugiye kuzamuka ugana ikibanza giherere ngo muzubaka mu gacamo ngo muzuze muhanza mu cuncu mukebukeya ngo ni murangize ngo muje nko mu gacamo ngo mu nda y'umusozi ngo niho ngo ikanisa rizo and he said it is not where you bought the plot of land but in that direction it is in the valley you're going to have to go down a little bit and that's where your church is going to be arambira ngo handi hose muzoshaka ikibanza nti muzubaka muzoza musaba autobatire musange hagenewe ibindi bintu everywhere else you're going to try to build you're going to try and they're going to say it's planned for something else ndamushaka nyuma yaho ngo tubonane ndamubu After a while I looked for him I couldn't find him Turazo umunsi twari kumwe na Reverend ngira ngo na Maishara turaza bakaza baturangira ihahiriye hari ibyobo hari ibibuya hangaha baraturangira ngo turangize kandi ngo tugera ha mwizindiro nkaza mbona gatara kukarerekeza hano akagatara kumpaye mbona hahantu bizoshoboka bite aha hari ateza pasparum hano hari kakazu nigeze kubabwira kare nkaha ngaha hafi ibi bintu nibiki imana itanga direction yaho tugomba kubaka mwuka weri kintu cambera azakora azatanga direction akakudirecting we came and found a place it had no shape or form but God gave us direction the Holy Spirit gives us direction ushaka kubana nawe jya wemera tanga icerekezo kandi ukurikira icerekezo If you want to have fellowship with the Holy Spirit accept that he will give you direction and follow that direction Icyakabiri mwuka wera ajya akora The second thing the Holy Spirit does ni guidance no kuyobora gutanga icerekezo ubumbwiye umukobwa nkamubwira ngo ico nshaka kiri hariya ku muryango uwe kugira ngo ajeyo birasaba nyuma yo kumudirecting birasaba guidance niki nukuvuga ngo aramanuka hano aha ntari bumanuka atera intango kwabonye ngo agende atera intambwe gutya birasaba kumanuka gutya ntabwo tso dusaba icerekezo ngo tugarukira tuza kongera tugasaba guidance mwuka wera ukamubwira ngo se nihe manuka nihe nzamuka nihe ndara nihe nirirwa niki ndi burye ndakirira he ndagisangira nande guidance It doesn't just stop at the direction. You have to allow the Holy Spirit to guide you, to show you every step of the way. You don't just go on your own after direction. You have to accept the guidance of the Holy Spirit. The third thing that the Holy Spirit does, revelation. Guhishura. Reka mbabwire amagambo. Let me tell you these words. Nitange urugero. Let me give an example of myself. Nkibana n'uriya mugore nkurikije uko muzi. When ntabwo twigeze tubana neza nubwo tutatonganye ngo mubimenye.
When I lived with my wife, before I knew her as I think in my mind, we didn't have a good relationship, even though you could not see it. The day I had a revelation about her, that's when our relationship flourished. Let me repeat this. When we lived according to how I know her or my perspective of her, I would have an idea of her and next day I would see something else completely different. If you live with people or relate with people from your own perspective, it will be impossible for you. You need God's revelation to live in harmony with other people. Praise be to God. Let me tell you these words. We are in our anniversary. The calling that I think is I feel in me. Don't think that I would have many people that are assisting me. Oh yeah. Listen to me. He's the person who is worthy to assist me. He doesn't know me. He has had a revelation of who I am. That's enough. Urukundo mbakunda. The love I have for you didn't come from the knowledge I have of you. I had a revelation of you. Urukundo nkunda itorero nkunda inzu y'Imana urukundo nkunda mw'amasengesho ntabwo rwavuye kukumenya ngo narasenze Imana ikoriki abandi barasenze Imana ikoriki abandi barasenze Imana ikoriki nahishuri w'inzu y'Imana mpishurirwa gakizi carico mpishurirwa amasengesho icavuze mpishurirwa iyo twasenze uko biza bigenda ngo ndangize ndabikunda ntabwo nza jewe sindi sinza nguri sinjya senga kubera umusaruro ngomba gukura mu masengesho oya njya senga kuko nahishuriwe ibyiza biba mu masengesho. The love of I have for the church, for the house of God, for prayer doesn't come from what I've heard people say or the results I am expecting from the prayers. It is always coming from the revelation that God has given me. Ikintu cya gatatu umwuka wera azakora aza guhishurira akaguhishurira nawe ubwawe nta muntu uza uzuhishurirwa abandi atari hishurirwa. Self awareness. You need first to know yourself. Ukeneye kwimenya kandi ntiwokwimenya ukurikije amasekuruza ngo so n'uyu sogokuru n'uyu sogokuruza n'uyu uza wimenya mwuka wera yakwihishuriye akaguhishurira wowe wavuye ku Mana uwariwe. Ariko iyo ugiye kwirebera mu mazuru maremare n'amagufi na size n'imfundo n'imirundi migufi cyangwa miremire uza wisuzugura cyangwa ukirata. Ariko iyo wahishuriwe n'Imana ikaguhishurira uwuriwe uza wibana nawe neza. The Holy Spirit reveals yourself to you, not according to genetics or generations or your ancestors. He reveals yourself to you for you to know God. Before you are revealed to other people, God reveals yourself to you. Hari ndirimbo ivuga ana tufunulia habari za maneno yatakayotokea kwa mwisho wa dunia. Ana msaidizi yupo ni roho wake Mungu aliyetumwa kwetu. Zinatimia kwetu msaidizi yupo anatufunulia habari za nini zitakayotokea za maneno yatakayotokea mwuka wera azatuhishurira.
He reveals to us, the Holy Spirit reveals to us. Wahumiriza kumaso ukabwira Imana ngo mana mbishurira mbishurira. Ask God to reveal. Senga umunota umwe senga ubwira Imana ngo mbishurira mana. Tell God to give you a revelation. Humiriza kumaso ya. Close your eyes. Jebre de garfene zebre de gerie mole bre de zafre. Narogarite de zefandala. Trekete kete jibre de karia fandala mo. Lekelo vuga mike de zefandia sao. Frize de merie crafe de boni jade. Suare de terza fandala dando la garfene. Yo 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 yo. Frige de bere zenebre de garia fandala. La rigerisse le faria dalanga bea. Sema haleluya. Haleluya. Icyanyuma mwuka wera zakora kugira ngo nitumara kurenga iyo ntambwe tuje mu mikoranire ni empowerment. Kwambikwa imbaraga. Ushobozwa kwambikwa imbaraga ugashobozwa na mwuka wera. The Holy Spirit empowers you. He gives you the empowerment for you to do, to act. Ngaho ni munyumvira ibintu byose tujya dusimbuka ngo mana umpe imbaraga. Munzangira ahantu hari abarozi bashya. Ngumuntu wese ufite igiheko ngo satureba na gutya ngo agurumirashye ngo ma nguze mpimbaraga ngo ningera mu bazungu bibirema ngo bafite babana n'ubumuga ngo ahitaguruka ave ku kagare ngo mpereze imbaraga ngo nkeneye imbaraga ngo nkeneye imbaraga ugasanga arimo arashaka imbaraga zo kwamamaza izina rye daboro umwuka wera arashaka ngo mubanze musabane umumenye hanyuma musabane ubone kugera kuri empowerment. We skip so many steps and we jump on empowerment. You tell the Holy Spirit, I want sorcerers and witches to run away from me. I want to rebuke demons. I want to heal people. But you need first to have the relationship, the fellowship with the Holy Spirit before he can use you. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanuka. You will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Umwuka zamanuka muhabwa imbaraga yamanutse. The Holy Spirit will first come down and you receive power. Ibi byose izi step uko arenye impamvu ari byiza ko arizo zibanza nuko icambere inyungu ya mbere izibamwe mu kwemera Imana igatanga directive ikakugaidinga hanyuma ukagira revelation ukabana empowered hari inyungu za nka zitatu ushaka gusoreza inyungu ya mbere nuko uje umenye Imana muri dimension zose. After having the direction and the guidance and the revelation from the Holy Spirit, after obeying him, you understand God in all dimensions. Dimension ya mbere nuko umenya urukundo rw'Imana n'imbabazi z'Imana. The first dimension is understanding the love of God and his mercy. Dimension ya kabiri nuko umenya imbaraga z'Imana. The second dimension is the power of God. Dimension ya gatatu nuko umenya gukiranuka kw'Imana, kwera kw'Imana. The third dimension is understanding the righteousness or the holiness of God. Hari abantu bamenya imbaraga z'Imana gusa abaraho bagarukira ejo barabitubwiyeho umwigisha arabitubwiye. Some people have understood the power of God and that's where they stopped. Niba abandi mujya mubona babaye miracle oriented, iyi Imana itakoze ikintu kuri we Imana ntiba yahabaye nta kintu kibacabaye. These people are miracle oriented. If God has not performed a miracle, then nothing has happened. Abo iyo babuze igitangaza baza bava mu rusengero. When those people lack miracles, they go away from the church. Abandi bagiye muri dimension yo kwera kw'Imana no gukiranuka kw'Imana. Others have entered only into the dimension of the righteousness of God. Ngo azabwiriza icyaha, ngo akakibwiriza, ngo akacyatira, ngo akavuga, ngo azavuga neza ba. They say these people speaks only about the holiness of God, sin and how to quit sinning. Ni byiza. It is good. Kwiyama abantu kubyaha. The preventing people from sin. Rebuking people. It's rebuke, sorry, yeah. Rebuking people from sin. Ariko aho batwiyame twarese binga. From all the rebukes that we have received, how many have we let go? Mbere yuko umuntu abwirwa kwera kw'Imana, abwirwa n'imbaraga z'Imana, agomba kuba yarabanje kumva imbabazi z'Imana n'urukundo rwayo. Before being told the power of God and the holiness of God, you have to first understand the love and mercy of God. Iyo umuntu azi urukundo rw'Imana n'imbabazi zayo akaburi gitangaza ntacyo bizabimubwira zavuga ati Imana ntiyabikoze ariko izabikora kandi cingenzi nuko ingunga. When you understand the love and mercy of God, you are not shaken by the lack of miracles, you are comforted by the fact that he loves you.
Iyo kandi umuntu yacumuye azimbabazi z'Imana n'urukundo rw'Imana ntabwo ahunga urusengero aragaruka karuza. When you've fallen into sin but you understand the love and mercy of God, you don't run away from the church, you come back. Imana ihabwe icyubahiro. Praise be to God. Uvuga ngo hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Umenye Imana muri dimension zose. You know God in all dimensions. Kandi uri mu kirere gikorana na mwuka wera ku buryo ivuga ukumva. Ndavuga Imana iravuga ukumva ku buryo umenya aho yerekeje n'icyo yerekejeho. You are in the same atmosphere with the Holy Spirit that you listen and receive the guidance and direction from the Holy Spirit. Akanyuma uba wararenze dimension y'ibyo ushaka, dimension yo ku ntebe y'Imana. Ukagera kuri dimension y'umutima w'Imana. You have surpassed the level of the hands of God or the throne of God, but the heart of God. You have entered the heart of God. Abantu twari kumwe jo umwigisha yaratubwiye ngo iyo umuntu asenze agasenga ashaka igisubizo ku Mana gusa dore ku Imana izibigenza. Ha? Iyo uhora usenga ubwira Imana ngo mama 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 igire kura gutya kare kuri cyo ushaka ikakirekura. When you ask God always for something, you're always asking and asking, God will release something to you and you will take it. Ariko iyo usenga ushaka umutima w'Imana ntabwo izire kuri cyo ushaka iza yunamika gufata ikakwegereza igituza cyane. When you ask for the heart of God, God carries you and he brings you closer to his heart. Gusengera mu byifuzo bisaba Imana gusa ibyo ushaka. When you ask for only tangible things or the hand of God, it gives you short-term pleasures. Iyo urenze urwo rwego ugasenga noneho birushijeho ugera ku ntebe y'Imana. Abageze ku ntebe y'Imana baza bahabwa authority. Niba abantu muzamubona bagendana igitinyiro ukazubona umuntu afite igitinyiro nta kurusha ubushobozi nta kurusha iki akazubona afite ubwiza bwifuzwa afite igitinyiro cy'Imana urya muntu aba yararenze gusaba ibyifuzo bisanzwe akagera ku rwego rwo kugera ku ntebe y'Imana Imana ikamuha ku gitinyiro cy'imbaraga zayo. When you go up on that level you reach the seat of God or the throne of God. That is where you see people are honored. They don't have more money, they don't have riches, but they are honored. People fear them. That is because they have gotten to that level of the throne of God. Ariko abantu bayoborwa n'umwuka ntabwo bahera mu byifuzo ntibagarukiye no ku ntebe y'Imana baragiye bagera ku mutima w'Imana nico gituma bajye bamenya n'iby'Imana ishaka ubushake bw'Imana bakabumenya bari inaha mu isi bakamenya icyo Imana irimo irateka. But people who have the Holy Spirit, who are filled with the Holy Spirit, they are in the heart of God. That is why they know what is in the heart of God. Nico gituma Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana. The Bible says those who are led by the Holy Spirit are the children of God. Kandi nimuteza gahinda mwuka wera w'Imana wabashireho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Do not grieve the Holy Spirit who was sealed to you until the day of redemption. Banira mwuka wera. Have a relationship with the Holy Spirit. Mbere yuko usaba imikoranire nawe. Before you ask for partnership. Kandi tubabwiye uburyo babanza kumwattractinga bakabana nawe hanyuma ukabana nawe yaraje nyuma yo kubana nawe uzabone gusaba ko mukorana. We told you how to attract him and how to fellowship with him. After fellowshipping with him, that's when you can partner with him. Fata ikiganza cy'umuntu umwegeranye. Hold the hand of your neighbor. Turaza gusenga dusoza ariko nyemerera ufata ikiganza cy'umuntu umwegeranye. We're going to pray after, but allow me to hold the hand of your neighbor, person sitting next to you. Musengera ubwira Imana ngo mana. Pray and say God. Mwihishurire umwiyereke. Reveal yourself to him or her. Hallelujah. Je vraise de Maria grabonevo. Mailo tanda la garva genariga. Oh. Mwihishurire ma. Yesa maze kunesha avugi fwirirenga arivuga yeruye ativira mbaraga zawe mana zirakomeye cyane
Rigire de Barzenegre de Garofa. Zomera Garosa Fagona. Travaie de Masse, Wer Genebre de Garofa. Maruetere, esta cutaca voga ninguém do Levari. Chuva Roni Chauema. Ishurema. Utquare no Gauema. O King of Gema. Pentecost TV da Sansga Kuzima. Let it be a special Pentecost in our lives. In the name of Jesus. Reveal yourself to them. Katika jina lililo hai. Katika jina la Yesu. Reveal yourself to her. In the name of Jesus. Amen. Amen. Murakoze turaza gusoza mukae. No wanyu. Hanyuma rero turashimira Imana ku myaka 7 tumaze itorero ritangiye. Kandi turashimira abapere n'abamere ndetse namwe mwese ubutwari Imana yabakoresheje muri iyi myaka 7. Imana ibaho umugisha. Tugiye kuririmba indirimbo twese tuza. Niyo ndirimbo nzashohora kandi ntisabagame ndende nibiki nibiki. Joyeux anniversaire. Apostle na madam ni batambuke ndetse twishimiye kongeye kwakira Revera tunashimira Imana kuko tubanye muri ibi birori byo kwizigiza ku nshuro ya 7 itorero ritangiye Imana igendana natwe ijoro na manywa reka mu byukuri nawe musaba hagurukana na madam kugira ngo baze guhagararana na apostle na madam ni mutambuke hanyuma dusubire muri cyo gitero ingingo ya kabiri twagiye ngo baze kugudusangiza rekumukam cameraman araza kudufasha muri cyo gikorwa cyo kugira ngo umutsima wawe ukate tuza kugusangira nyine akwasanga we narisino nime yangu ntabamenye reka basangire uriya mutobe hari nuwo baduteguriye rwose ntabwo borya ngo baducure ibyiza biri imbere natwe hari uwo baduteguriye kandi uryoshe nk'uyu nguyu reka basangire ariko nyine babanze bifuza nyine yego Thank you.
nibasogongera kuri uwo mutobe nibasogongereho kugira ngo natwe tuze kuryoherwa mu kanya nibasogongere kandi ana masaha meza yo kunywa umutobe akanyota kari kanabaye barakoze imana ibaho mugisha ariko ntabwo bari buje kure batwihanganire kugira ngo